Komeza ugubwe neza cyane wowe ukomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro bikomeje kugenda bitambuka ahangaha kuri Hot News TV Rwanda. Reka nizere ko aho muherereye hose mumeze neza cyane. Rero mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha y'Imana, uburinzi bw'Imana n'ibyiza itanga ko byakomeza kugenda bibana namwe. Ngende umuhungu wanyu Mr. Habu Big Baby Mind D Joke. Umwanya ni wa wundi tugenda tureba ibiba birimo kugenda bisohoka mu itangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga n'ibibera aho dutuye. Muri aka kanya turimo kubona inkuru ibabaje cyane, inkuru itera agahinda, inkuru y'impanuka ibaye kuri iki cyumweru tariki ya 23 z'uku kwezi kwa 10, akaba ari impanuka ibereye mu karere ka Gicumbi ahazwi nka Gaseke. Ni impanuka y'imodoka itwara abagenzi, bisi nini izwi nka Trinity, izi modoka zambukiranya imipaka nk'uko mubibona ku masikirini yanyu. Rero yaberangutse iragenda igwa mu mirima y'abaturage epfo, ariko nk'uko amakuru turi kuyabona ntago hari hatangazwa niba hari abitabye Imana, gusa hatangajwe yuko abakomeretse benshi bajyanwe ku bitaro bya Byumba, abandi bajyanwa mu bitaro bya Kigali. Iyi nkuru turakomeza tuyikurikirane. Rero ni inkuru yabaye kuri iki cyumweru mu masaha asa nk'aho akuze. Nihaza gutangazwa amakuru neza, iyi ngiyi ni incamake tubonye, natwe turavuga tuti reka tube tuyibagejeho, hanyuma dukomeze dukurikirane uko byagenze n'icyateye impanuka. Polisi y'u Rwanda rero yaje kuba yatangaza yuko impanuka yabaye koko, ndetse inavuga yuko abapolisi bahageze, bityo abakomeretse bagahita bahabwa ubutabazi bw'ibanze bajyanwa ku bitaro bitandukanye. Ubwo andi makuru araza kuba yatambuka, turaza kuyabagezaho gatanu ku kandi reka twifurize abakomeretse ko Imana yakwivanga mu byabo bagakira bagasubira mu rugo amahoro. Kora subscribe, duhe ibitekerezo, inama, inyunganizi n'ibyifuzo unyuze mu mwanya wa comment. Makuru yacu yo nakagaruka, kandi ngenda cyari umuhungu wanyu Mr. Habu Big Baby Mind D Joke. Ubwo iby'iyi nkuru turakomeza kubikurikirana, tubabwire uko byagenze nuko byaje kuba byarangira, niba hari abitabye Imana cyangwa se ari ugukomereka gusa. Ndabakunda cyane, ndacyari umuhungu wanyu Mr. Habu Big Baby Mind D Joke Rwanda, ndabakunda cyane naho mukanya.